Ya, rero noneho iby'umukire w'umumiliyoneri byakomeje kugorana, bikomeje kugorana. Twabibonye, umusaza yarakaye, papa Alice yarakaye, abicanyi nabo bari tayari kwica Alice. Alice ari mu mazi abira. Urukundo rwa Alice na Cedric narwo ruri mu mazi abira, rurimo kugendwaho runono. Hari uwitwa papa Alice utabamereye neza, ushaka yuko udashaka kwemera uwitwa Cedric ko yamubera umukwe, cyangwa utarimo kwemera ko Cedric ashobora kuba arengana. Twabonye uwitwa Alia nawe utarimo koroheye, utoroheye Cedric, cyangwa ushaka kwica uwitwa Alice. Rero twarabibonye, uwitwa papa Alice yafashe umwanzuro wo kujya kureba Cedric ku kazi, arangije yanga yuko anamuvugisha. Byasaga nkaho yashakaga kumukanga. Yamubwiye ati: "Wowe nta n'ikintu ndi buvugane nawe, usibye ko nshaka kuvugana n'uwitwa Alice. We nta kintu ndi buvugane nawe, mwaramenyereye cyane." Mwibuke yuko impamvu arimo kuvuga gutya, mwibuke ni urupfu rwa Shalomo, ndetse no kuba yarizeye ibyo Shalomo yamubwiye, yuko uyu muhungu witwa Cedric, cyangwa Cedric wacu, yiciye Kami, akiyicira mushiki we. Rero bisa nkaho yabyemeye, yahise anigendera. Rero bwakeye duhita tubona uwitwa Cedric aganira na Trisha, arimo kumubwira ati, Trisha amubwira ati: "Ejo nabonye papa Alice ava ahangaha." Undi aramubwira ati: "Yavuye ahangaha yarakaye, niyo mpamvu nafashe n'umwanzuro wo kujya kumureba." Cedric nk'umuntu w'umugabo yavuze ati na hato atagenda akaba yanagirira nabi umukobwa we ari we mukunzi wanjye, kagenda hakiri kare mbe nabasha kuba namenya amakuru, menye uko bimeze. Undi aramubwira ati: "Ariko ndakeka yuko nta kintu nyine kibi yakora." Ati: "Oya, nabonye avana hano imbaraga zikomeye n'umujinya ukomeye, reka njyewe ngende ndebe yuko ndebe ukuntu bimeze. Ndabizi ko Alice atapfa kubimbwira, ashobora kumpamagara akambwira ko ameze neza, nyamara ariko atameze neza." Ako kanya rero witwa Cedric ahita afashe umwanzuro wo kuba yagira ute, yajya kureba Alice. Yahise ajya kureba Alice. Mu kujya kureba Alice, amusanga mu rugo, aramubwira ati, Alice aramubwira ati: "Se uje hano wirukanka n'igihunga?" Undi aramubwira ati: "Papa wawe ejo yavuye ku kazi ibintu bitameze neza, yavuye ku kazi afite umujinya n'uburakari n'ibiki." Undi aramubwira ati: "Yego, papa ndabizi ko muri ino minsi arakaye, ababaye, ariko cyane cyane ababajwe n'uko atazi ukuri, kandi koko ababajwe n'uko atazi ukuri." Undi aramubwira ati: "Rero igihe rero cyageze, njye ndambiwe kuba umuhamagara ukambwira ngo papa araje, nanga kuza hano kuko papa wahari." Ati: "Rero nkeneye yuko tujya kujya kumureba tukamubwiza ukuri." Ibyo rero byabaye ye nk'aho ewana bisa nk'aho ari umwanzuro wari mwiza bari bafashe, kandi koko ni na mwiza yo kumvuga ngo reka tujye kubwira papa, tumubwire, tumubwize ukuri. Rero Alice, kuko azi papa we, yabanje kugira ubwoba, avuga ati: "Ese buriya nicyo gihe cya nyacyo?" Ariko Cedric nk'umugabo aramubwira ati: "Yego, iki gihe nicyo cya nyacyo, reka tujye kubwira papa wawe, tumubwire ibintu byose, tuve imuzi, tumwumvishe. Ndabizi ko nawe ari mukuru, ari buze kutwumva, tumubwize ukuri. Impamvu arakaye kuriya ni uko atazi ukuri." Twaje rero aho ngaho kuhava, turangije twibonera uwitwa papa Alice n'ubundi ari kumwe n'uwitwa papa Dani nyine. Dani yamubaje, yamubwira ati: "Se papa, ko mbona utameze neza, bimeze bite?" Aramubwira ati: "Se ubwo waba wankundiye?" Ubwo yarabanje kumubaza ku bya bindi bya kampani n'ibiki. Ati: "Ntabwo waba wankundiye?" Ati: "Ni gute umenya amakuru nk'ariya ntumbwire?" Ati: "Kuko," ati, "urabona atari wowe wiyiciye, bisa nkaho ari wowe wiyiciye umufiyanse wawe, uwo mwana wawe yaragiye apfa kuriya nyine." Bisa nkaho asubije inyuma uwitwa Dani neza, none arimo kumuteramo ko uwitwa Cedric ari we wishe umukobwa bakundanaga, ari we Kami. Kandi aka kanya twabonye ko n'uwitwa Dani yemeye ko uwitwa Cedric ari we waba warishe mushiki we, nyamara uno musaza ari byo yamushyizemo nk'uko yabishyizwemo n'uwitwa. Shalom. Ugabona nyine birimo biramucanga nyine, bikamucanga mu mutwe, akibaza ati ese nyine bikamuvanga. Uwitwa Dani nawe yavuze ati nyamara urimo kunsubiza inyuma. Arangije arihagurukira, arigendera. Twaje rero kubona uwitwa Ariya afata umwanzuro wo kugira ute? Wo guhamagara. Yafashe umwanzuro wo guhamagara ba bantu babicanyi be, aravuga ati rero gahunda igezweho murayizi, ni amakosa nshaka mwakoze amakosa, ariko kuri iyi gahunda yo kwica Alice ntagire ikosa na rimwe mukora, ntagire ikosa na rimwe mukora, ibyo bintu mubimenye, nta kosa na rimwe rigomba gukorwa kuri Alice, mugomba kubikora mwitonze kandi mukabikorana n'umutima ushaka, mukabikorana n'umutima ukomeye kandi mukabikora mwitonze. Abandi bavuga ati rero upfa kuba watwishyuye turaza gukora akazi. Rero twabonye Alice ajyana na Cedric bajyana kureba Papa Alice. Papa Alice akimubona nta kindi kintu yakoze, yahise abaza Alice nimba afite ubwenge. Ni ukuvuga ati ufite ubwenge ku buryo unzanira uno muhungu hano nta bwoba ufite? Cedric ashaka kuvuga bakanga kuvuga. Cedric ashaka kuvuga akamuzibisha cyangwa akamubwira ati we ntabwo nshaka, we wagikuriwe, ntabwo nshaka ko, amubwira nabi cyane ku buryo nyine utagakwiye kuwubwira umuntu w'umugabo kuriya. Ariko ndabizi Papa Alice nawe azicuza. Ibaze kugira umukazana cyangwa nako kugira umukwe waramubwiye nabi, biba bibabaje nyine cyane cyane cyane, ariko cyane bimwe bikomeye. Papa aramubwira ati rero, ati wowe Alice niwe ugomba kuvuga, wenda ugire ikintu uvuga, ariko uwo nguwo we ntavuge. Alice nawe yagerageje gusobanura, ariko Papa Alice nta kintu yigeze amwemerera gusa nkaho asohora mu kanwa ngo abe yavuga, kuko yari amubwiye ati ibintu urimo gutekereza, ibyo bintu bigutera umujinya, uko ubitekereza siko bimeze. Aho kugira ngo abatege amatwi, bamutekerereze uko ibintu bimeze, yanze kubatega amatwi, kandi niryo kosa rikomeye cyane. Wagakwiye kuba utega amatwi ukumva impande zose, nk'uko yumvise Shalom akamutega amatwi, yagakwiye kuba yumva n'uruhande rw'umukobwa we noneho cyane cyane, kuko muri ino si umubyeyi utaba wifuza gushimisha umwana we sinzi ikintu aba agamije. Aho ngaho rero twahavuye turangije duhita twibonera Tricia ahamagara Lucky, amubwira ati rero ugomba kujya kwa Alice, kuko Cedric yagiye kwa Alice kandi ejo papa we wa Alice yavuye aha ngaha basa nkaho bashwanye. Ni ngombwa ati ugende ugereyo hato hataza kuba intambara ugasanga bigenze nabi. Rero ngaho tuhavuye twahise tubona Papa Alice, Papa Alice asohora nabi uwitwa Cedric, amusohora mu nzu cyane, amubwira ati genda umvire aha ngaha. Bageze hanze rero bahita bakubitana na Gihozo atashye. Na Gihozo yari atashye avuye iwabo. Gihozo nyine bose ubona basa nkaho batinya papa wabo. Mwabyumvisha Gihozo ko yari yaragiye gusura mama wabo. Ibyo ngibyo byo ntabwo turi bubitindeho. Mwibuke yuko hanze hari abicanyi bari bategereje kuba batega Alice. Alice rero yabwiye Cedric, yamubwiraga ati ntumerekeze Alice, birangira amubwiye ati oya, reka nkwerekeze ngugeze ku modoka. Alice rero arimo kuza, yagiye kumva hari abamuhamagaye ngo Alice, Alice, ariko ntekereza ko atari abicanyi, ntekereza ko ari Lucky ushobora kuba yaba atanze abicanyi kugera kuri Alice, kuko Alice bari bamutegereje. Ciao ciao, mukomeze mugire ibihe byiza, mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo dukomeze turirebe video zacu.